mbabarira we ntera depression reba aka kavido rero undi mwana ukuntu ameze wacha kuntera depression nahumirije ngo ntakareba kintu na kimwe nashingira mvuga ko Jack atari isugi ya ura mugabo tutabeshye wenda ni mwiza imbere ya Jackie ako nuko ura mugabo ngiye imbere yageraga ari mwiza ni mwiza I don't know why uriya Jackie yamuhisemo yego ariko nge sinamuhitamo uyu mujamu bundi uboba mbereye mu biki uzi ukuntu ibintu byatubabaje ntago yanshutse byagenze ahubwo yamfashe ku ngufu amaye lift turagenda tugeze aho yabaga arambwira ngo ninze ngo yifubike nanjye icyo kwifubika antize n'umutaka ngeze mu nzu aho yabaga ikintu yakoze no kumfata ku ngufu ahita nantera indatu ikindi nari ndi n'isugi ntabwo ibyo nabyumvaga byo kunkoraho byo kunkurura by'umuntu w'umugabo ukuze nari mfite udusoni mfite ubwoba arambwira ati noneho kanyende nkuzanira umupira yinjiye mu cyumba arawuzana azana n'icyuma to arambwira ati wowe ndeka unyegere kandi unyisanzureho niba atari ibyo ndakwica icyo gihe ufite imyaka inga bagufata 15 ngewe nibwo natwise uko na mbere yuko ntwita najyaga nirenza amezi menshi nta kibada mbonye nageze ubwo mbwira umushuti wanjye ngo abana bakina mu nda tu ndamubwira usiko njya numva mfite igicuro mu nda ndamubwira tuzi ko twite namugize umusazi yarangoye base uwo mugabo wese umumenyesha ko umuhamagara ngo ngiye ko twite narabimubwiye arambwira ati ceceka ntuzajye umuntu umubwira ko ari njye waguteye inda ko nubimubwira bazamfunga ariko bazajya kumfata nakurangije bigera ubwo njya kubyara n'ubwo bose nta muntu n'umwe ushaka kubyumva barandakariye bro none se famille ze muravugana zizi ko wenda yasiza abyaye abana barambwira bati kuba tubizi bivuze iki uzi ikintu aka kanya nkeneye si nkeneye we nta nubwo mukeneye habe na gato uzi ikintu nkeneye yereka abana bababwire ko ari se abibemerere nashaka nazagira icyo abamarira ariko bicare bamuzi tu nta kintu kibabaza nko kumva umwana akubwira ngo mama ako mama ko iki ngiye papa wanjye najya mubona mama ko iki na papa wanjye tugira yarasenze aravuga ngo papa ngo mana aho papa wanjye ariho hose umurinde uzame kumubona ntabwo nigeze icyo kintu nyakira n'umunota umwe kumva ko umwana asengera se atigeze abona umunsi umwe uzicara ukabona umwana wawe ari kuri social media ari kuri YouTube ahantu runaka ari gukora ikiganiro agatuwekinga nka bimwe ujya ukora ntabwo bizakubabaza nanjye ndababaye rega kuba mpari hano mfite depression ntabwo nakubeshya mve ndananiwe umutima wanjye urananiwe ubwonko bwanjye burananiwe utanongeye kumbona uzamenye ko nananiwe cyangwa se wenda ntakinariho nta kibazo ntacyo uzaba ntacyo uzaba homora cyane nakiba what did I do aka kanya bagomba kugaruka rwose iyo ndi kuvugira imbere yanyu mba nzi ko muri buze kuza kunyumva iyo mbonye rero mutanyumvise nanirwa kurusha uko narindushye kibura nuko abana basubira ku ishuri gusa ariko nabyo Imana izabikora abana bari barivuyemo n'ubu ntabwo bari kwiga bro ntabwo bari kwiga aho bose bahiga bakagombye kwiga mu wakanga wese Slim Jesus. Yes, reka nongere mbahereza ikaze bakunzi bacu nanjye mbasaba mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese uyu munsi tuje turi kumwe n'uwo bita Liza umeze gute shameze neza byatari kwa ikaze ariko na nabi to na nabi kubera iki murakoze kuma ikaze nanjye mpaye ikaze abantu bakunda Slim Jesus uze ngumeze neza na nabi uri kubura iki kugira ngo ubutameze neza nta muntu n'umwe ujya umera neza 100%. mu minsi yashize barakwibye sha byanyuma ariko nese ko nabonye uri gukora ikiganiro ngira ngo ni ibintu uri kuvuga cyangwa uri kubeshya urumva nakiriye umukobwa yego uvukana n'inshuti yanyu twahoze tubana azavuye yuji yego kwa Yago yavuye kwa Yago se none se Uganda
nese niba yakwibye yagariho umuntu wagiyeyo tuzi ngewe ko ibya politike ntabizi ndi umudive yego ubwo ntiyari avuye kwa Yago ubwo yari avuye kwa Yago ni ukuvuga ngo yakwibye avuye kwa Yago yari avuye Uganda aho Yago ari arangije araza murabana sharaza aranyibabya nyuma ndamwakira arambwira ati nifite ibintu niziziyemo byo gushaka ibyangombwa nyakira ndamwakira tubirangira nyibye anyiba noneho azi n'ahantu ndi naho nagiye nanamusigiye n'amafaranga nayo arayatwara amani aranyimura ariko ntabwo yanyibye yaranyimuye yakwibye avuye kwa Yago nyine arazahita kwimura avuye Uganda icyo nicyo nshaka kuvuga yego ntabwo nshaka kuvuga ko yari avuye kwa Yago cyangwa ngo nshaka kuvuga ko ari Yago wari umutumye okay reka niba ama big energy get youth uri big energy get youth okay mu gitondo wamamagaye rero numva ufite ikibazo gikomeye utariko abandi ko ki bari kubarongora ngiye kuki bataza ngo bandongore ndi kubura iki ubu ni ngumirwa ngire banzurebe kano ka video ahubwo uzi ikintu kiriho oya ntabwo nshaka mbabarira we ntera depression reba aka ka video rero undi mwana ukona ameze wacha kuntera depression nahumirije ngo ntakareba warebye undi mwana koko kubera icyo ushaka kuntera depression byo baryita ishyari ntabwo ari ishyari ndabyishimiye rwose congratulation kabisa kuri Jackie ugiye kubona ubona Jackie bamutereye ivi wowe na Jackie ku munsi bamutereye ivi ngewe kuki mutari kundongora barakurongora kangahe se kandi se tuvuge ko Jackie watarasanzwe abikora aya Jackie ntabwo yarasanzwe abikora none bamutereye ivi ari isugi bamutereye ivi urumva umuntu iyo umuntu agutereye ivi burya sizi ko biba byiza iyo utereye ivi umuntu uzi ko ari isugi ukazana mushaka ukamutamago uzi ko ari isugi none se uriya mugabo yari azi ko Jackie ari isugi nese siyo aho ninde ukuroga nese siyo si umurozi ukuroga yazapfuye we ndabikwifurije oya nese reka mubwire uhabiniza uvuga ko nta kintu na kimwe nashingiraho mvuga ko Jackie atari isugi kuko sinamurongoye sindongora ariko icyo nzi cyo ntabwo yariyo ntabwo yariyo reka nkubwire wowe wagaye umuntu uterera ivi umukobwa none se kuba umuntu atari isugi biragayitse ntabwo bigayitse babwirwa n'iki ko ibyo bintu wujuje ibyangombwa ntabwo wabimenya utagaragaje ko wabikoze ko hari ikintu gituma wujuje ibyangombwa byibuze ukagira umuhamya umwe cyangwa babiri yego ni iki cyahamya yuko uri muzima ukimara kubona Jackie yaterewe ivi ntabwo agize ubwako ushobora kuba ugiye kugumirwa wenda koba ntabwo akantu gakatatu gakata kubera wenda koba ntabwo kabura nk'umuntu uruta Jackie rega Jackie ndamuruta yego Jackie ndatekereza ashobora kuba afite imyaka 22 cyangwa n'umwe yego ngiye mfite 24 byumvikana ko Jackie ndamuruta bihagije byumvikana ko uretse ko tutavukana ariko iyo tuza kuba tuvukana akaba ntanzi yego nari guhita niyakira ko ngumiwe birangiye ariko uko biri kose cyo nzi cyo bizakunda ariko abanye ko nafite umugabo mwiza oya uriya mugabo tutabeshye wenda ni mwiza imbere ya Jackie ako nuko uriya mugabo ngiye imbere yanjye ntabwo ari mwiza ni mwiza ntabwo ari mwiza oya ni mwiza wijya guseka ni mubi koko yego wenda umugabo ubwiza bw'umugabo abandi bavuga ko ari amafaranga ese ari amafaranga abonye muri biriya nyine bamwe baravuga ngo ntambi yambaye amafaranga ikindi abantu bavuga ko umugabo mwiza ari ugukunda akanakubaha akakubahisha nge rero ntabwo wenda nzi urugero rwo kubaha kuriya mugabo wa Jackie sinzi urugero rwo gukunda kuriya mugabo wa Jackie
sinzi n'amafaranga afite, gusa iby'amafaranga byo sinjya mbyitaho. Ngewe ndi mu rukundo mba ndi mu rukundo. yego Even if waba uri broke bingana gute, nagukunze mba nagukunze. Wenda nge abantu bataza kubyumva nabi, nge nkurikije amahitamo yanjye yego n'amarangamutima yanjye, ntabwo uriya mugabo namuhitamo. yego Yego wenda I don't know why uriya Jackie yamuhisemo, yego ariko nge sinamuhitamo. wowe ntabwo wamuhitamo. Oya ubwo wahitamo umugabo umeze ute? ahubwo se akoze ko ahubwo se ni bangahe banterese ngo ngire amahitamo? Nese reka nkubwire, uzi ko umuntu atajya ahitamo umuntu babana nyine umuntu bazabana bya nyabyo, ntabwo ugendera kuri ibyo ngibyo ngo sinamuhitamo. Nyine reka nge nkubwize ukuri, nge nkunda abagabo batabyibushye kuriya, ntabeshye pe. Nkunda n'abasore dukundana. Umuntu ari kwinjira bamwita Jackie, wirinde kurengera. Ntabwo mwinjira bamwita Jackie. Who's Jackie? Jackie ni umuntu nk'abandi rega bro. Wirinde kurengera. Listen me. Jackie ni umuntu nk'abandi. Ikindi Riza ntinyabuki, ntinyagake gashoboka. Wenda uretse Ribu. Ariko nanone umuntu ntabwo yaza ngo avuge ku mugabo ngo bigushimishe. Njye nakubeshye none nkuraburi. Yego ntabwo ngira uwo mugabo namuhitamo. Jackie yamuhisemo, it's alright. Kandi afite impamvu ye bwite azi yamuhisemo. Njye rero nubwo nawe mfite impamvu miliyoni yego zituma mpita muri uriya mugabo, yego hari impamvu nyinshi zatuma mukunda. yego kuba nkunda, kuba mbwira neza, yirinda ikintu cyose. Si ntakubeshye ntinya ikintu gito, ntinya umuntu umbwira nabi muri life yanjye. none se wowe uwo mugabo yujuje ibyo ukeneye ntago akubwira nabi, aragutetesha kandi ateye nk'uko adateye nk'uko ubishaka, ariko nyine yujuje ibyo ushaka. uzi ikintu cyonyine cyatuma nemera umugabo udateye nk'uko mbishaka ariko yujuje ibyo bintu byose, keretse kuba byibuze yaba afite ubumuga. nicyo cyonyine ubumuga bwo bwatuma mwemera. abaye nkunda, yego abaye nanyumva, akirinda kumbwira nabi, nubwo yaba ari broke bingana gute, njye nawe twahuza. abaye afite ubumuga, ariko nanone akosesiri we ntabwo ari abantu ujya ureba ukabona ntabwo byavamo. ariko se Jackie n'uriya mugabo nabo bataberanye? ngiye kuba baberanye, ntabwo mbihakana kuko nta nubwo mbyitayeho. kuberana kwa mbere ni ukuba umuntu yaguhisemo, ibyo byonyine. ahubwo wenda aho ngaho nizo turaza kubigarukaho, ariko reka mubaze, turi kuvugana ni kumva uri gukoresha icyongereza cyinshi. icyo cyongereza wagikuye? narakize. warakize? nakiga. wakize he? nakize mu ishuri. ese warize ugeza nko mu wa kangahe? ndangiza segonderi. yego wize iki? nize construction. yego njye ndi umwubatsi nawe ubwawe, nakubumbiraho amatafari umuntu namenye ko ari Slim Jesus. yego ese ubona amashuri wize ataraguhombeye? atarampambeye. ushingiye kuki? nese umuntu wize construction aka kanya akagombye kuba uri engineer uri kubaka ahantu runaka, ariko umva amagambo uri kuzuba. icyo kiraka se sha nakibonye. ariko abantu urabazi? ntabwo bazi tu. kubera iki? icyo kiraka se ari nde wakimpaye? ese ubwo izo ntoki zawe zaterura amatafari koko? nk'uyu mujamu ubundi uba mbereye mu biki? uzi ukuntu ibintu byatubabaje? uzi ubashije kwiyumvamo ko umfitiye icyizere warangiza ukampa icyo kiraka? izi nzara ubona, ibi bikanzu ubona, nabikuramo nkambara isarubeti brown. ako ntabwo wigeze ugerageza ngo wenda ukabure n'ako kazi? none se nakabonye he? wanajya no mu cyaro. nakabonye he se? nyine nakabonye he? njyewe kumbwira ngo ntabwo nigeze ngerageza, mbwira ahantu nabonye akazi nkakanga.
nuko ngo ikibazo no kwabuza akazi none ngahabwe nande nese muri wiga kuko icyongereza uvuga ntekereza ko ushobora kuba ari n'umuhanga mu ishuri oya sha ntagashye nari umuswa nese umva uvuga icyongereza kumva nari umuswa stri mbarawe nteza abantu nari umuswa koko n'abantu twiganye keretse hagize ukurabura nari umuswa ibaze ko nabaga nicaye mu ishuri ririmo abana 53 nkabo wa 50 ubwo uzi abantu narushaga ni wa mwana wo mu nyine umuntu batishoboye bya tarito wa wundi uza ku ishuri yishonjeye akicara niga primaire yego niga ahantu hari ibiti by'imyembeto akicara yirebera kembe kaje ku giti arebera mu idirishya undi mwana narushaga no undi w'ikirara uza ku ishuri igihe ashakiye wananiye iwabo undi mwana narushaga ni wa mwana sunabivuga gute ni wa mwana wabaga adafite umuntu n'umwe wo kumwitaho tu nukuvuga ngo mwari nk'ibirara nka bingahe ubwo nyine ibyo birara ariko nta nubwo ari n'ibyo birara wowe wari ufite umuntu kwitaho se ni wowe wonyine narushaga kira telefone yawe sister someone calling you abo bantu nibo bonyine narushaga tu uvuze ko hari uwari ufite ngo wabaga ufite utamwitaho niwe warushaga wowe wari ufite wenda umuntu kwitaho uvuga uti njyewe icyo gihe ndi muri primaire umuntu wanyitagaho nari mufite to ariko reka wenda duse nk'abaganira ku mateka yawe mbere yo kwenda uza ukabariza abantu bakakumenya ubundi ibintu bya social media wabijemo gute byatewe n'iki sha ibintu bya social media nabijemo kubera ubuzima to kubera ubuzima none ko ukunda ntabwo nanjye ubwanjye nakifuje kuba aka kanya ndi hano to yego nabijemo kubera ubuzima kubera ko ibi ni ibitangazamakuru by'ubucuruzi ntabwo ari ibitangazamakuru by'umwuga yego umuntu uwo ari we wese yabonye watanze inkuru iryoshye akenera ko nawe wamuha inkuru sometimes hari n'igihe nimero zanjye ashobora kuzikura ku muntu wankoresheje kubera ko baziranye nk'abanyamakuru ba YouTube rero ntabwo umuntu wese yaguhamagara ngo ngwino tuganire ufate inzira ngo ndaje tuganire for nothing byibuze hari n'akantu na gato byibuza kugenera iyo ako kantu akakugeneye urarya niyo utarya ngo unanywe ariko byibuze uko birura ukaba umeze neza cyane iyo mpaze noneho iyo mpaze mbizi ko umwana wanjye yariye yahaze yego ese ufite abana bangahe mfite abana 2 manje njye nabyariye rimwe nabyaye impanga ryari ubwo hari nka ryari hari 2015 wigaga mu kangahe mfite imyaka 15 nuko ngo wize ufite abana oya nakomeje kwiga ndi nsoza nyuma yo kubyara wasoje nyine warize bagutera inda ubanza urivamo urongera uragaruka uriga icyo gihe wabaga ahagana he sha ubundi isa nk'utukaniriza ku buzima bwawe fresh tubanza tunamenye nasanze ko icyo gihe nigaga muri Jeska uragenda kwiga umuntu agutenda ari umunyeshuri yari umuntu wo hanze mukuru ndetse wo hanze yagushutse ariko uri umunyeshuri ntabwo yanshutse byagenze ahubwo yamfashe ku ngufu uwo muntu yakoreraga i Musanze kandi muzi na wanzi ari umuntu twaturanye kuva nkiri umwana ugenda iwacu yego duhura mvuye ku ishuri uwo mugabo yego duhura mvuye ku ishuri hari akavura gake ariko nyine kakavura umuntu nzi neza kubera ko asima yanjye nayivukanye nanayikuranye yego yarabizi ko ndi umu asthmatique yarambwiye ati se biti wa mwana we ndamubwira ni byiza ati se wagiye mu modoka nkaguha lift usigaye wiga inaha ndamubwira yego njya mu modoka ama lift icyo gihe wari ugeze mu kangahe nari ngeze mu wa 3 nari ngiye mu wa 3
amalifuti amaye lifuti turagenda tugeze aho yabaga arambwira ngo ninze ngo yifubike nanjye icyo kwifubika antize n'umutaka ngeze mu nzu aho yabaga ikintu yakoze no kumfata ku ngufu directement ahita nantera indatu yagufashe ku ngufu nyine se warinje ngo ahita gufata ku ngufu urumva hari ukuntu umuntu abanza gushaka kwiyegereza kukwifatishwa kukwibwirishwa ariko wowe nk'umwana noneho ikindi nari ndi n'isugi ntabwo ibyo nabyumvaga byo kunkoraho byo kunkurura by'umuntu w'umugabo ukuze ntabwo nabyumvaga nari mfite udusoni mfite ubwoba arakwinjiza mu nzu ngo ngwino ufate umupira icyo gihe wari ubanje kuvuga ibintu bya sima n'iki nyine bihuriye yarambwiye ati wowe subiza ntabwo ukirwara sima ndavuga ndacyayirwara twagiye mu rugo se nkaguha umupira wo kwifubika ko njye ntari bunarenga aha nkaguha n'umutaka ukareka kwiteza umuyaga utanifubitse ndavuga nta kibazo nuko nyine to buragiye pa abayinogemo winjira mu nzu maze kwinjira mu nzu ahita agufata ku ngufu gutya urumva njye mu buzima busanzwe bwanjye sinzi niba abantu bose babizi ndi umukobwa uri emotionnaire byatari yego abantu benshi bazi ngo Liza hano umukobwa w'umunyamahane umunyamujinya utukana ugira gute no way Liza amahane yo sinyahakana yego ndayagira ikindi ndi umunyabwoba yego byatari rero gufata ku ngufu abantu bavuga cyangwa se twese tuvuga mutazigera mwibaza ko ari ukuba umuntu yagufata akakuniga no kuba umuntu akubwira ati ibyo nshaka nutabikora ndakwica ntabwo ariko yakubwiye ariko byambwiye se urabizi wari uhari ese kutabitubwira ukabigira ibanga ukavuga ngo narinjiye ngo ahita mfata ku ngufu narinjiye yego akomeza kumfata nk'ururakurura urabizi nawe by'umugabo namwe murabizi kuki winjiye ukicara ubundi winjiye ukicara wari ugiye gufata umupira kandi naricaye ngo awunzanire none se nagombaga kwinjira ngahita njya mu cyumba nkawizanira ubundi se wari ugiye gutwara umupira w'umugabo w'abandi ujyana iwanyu ariko utahana iwanyu kandi njyewe muzi agenda iwacu ari inshuti yo mu rugo ari umupapa nubaha numva ko atangirira nabi ubwo iwanyu bakabona uje wambaye umupira w'umupapa ntabwo nabaga mu rugo narigaga segonderi ariko hanze kandi iwacu ari Kigali Kanombe yego ni ukuvuga ngo byasabaga ko ababyeyi bacu b'inshuti bari baradukodeshereje inzu yego tukajya twiga dutahamo twese ni ukuvuga ngo uwo mugabo yari atuye i Musanze akubona ku we yarahakoreraga anahaba arangije ati injira kandi nubwo yakoreraga n'ahaba iwe hanya aho yari atuye hari muri quartier yo mu rugo Kigali Kanombe ariko nyine niyo mpamvu hari ibintu nari kumva neza nibyo nanjye nkubwira igiki utari kumva neza ukuntu nyine yinjiye urumva nawe ukinzuka wowe ngiye gufata umupira narinjiye nk'umuntu umbwiye ko agiye kuma umupira yego mbere yuko ajya arambwira ati caraho yinjira mu cyumba aragaruka tangira kunyifatishwa kunyikorakoreshwa mbona ntabwo ibintu bimenyereye mbona kandi binateye ubwoba nk'umwana yego cyageze aho sinabyakira to yego arambwira ati noneho kanyende nkuzanira umupira yinjiye mu cyumba arawuzana azana n'icyuma to yego arambwira ati wowe ndeka unyegere kandi unyisanzureho niba atari ibyo ndakwica yego kimbwira gutyo nagize ubwoba ariko ngumaho nicaye aba ari buze aranyegera ankorera ibyo ashaka byose ko ngewe urupfu ntabwo ari ikintu mfata nk'imikino tu ndarutinya pe uretse n'icyo ntinya n'umuntu wankubita ndi n'umunyamahane ariko ngwana n'abantu nzi neza ko ndi bunesha aranje araza afata icyuma ubwo wahise ukuramo
none wakora iki? Umuntu akubwiye ati ndakwica. utashye mu rugo wababwiye ko bagufashe ku ngufu? Ntabwo natahaga mu rugo. Nyine warabahamagaye basi wagira ikibazo wahuye nacyo? Ntabwo nigeze nkivuga. Ko numvaga nta n'ahantu mfite ho guhera nkivuga. Yego. Naragenda tuza. Ntangira kunanirwa ibiryo. Yego. Ntangiye kunanirwa ibiryo mu rugo batangira kunsarana. Yego. Banshyira noneho muri interna. Hari igihe uba ubona nta muntu n'umwe ufite wo kukumva tu, n'ufite ukumva ntacyo afite yakora tu. Byarangiye ngiye banshyize muri interna. Yego. Noneho ubuzima buranga burundu. Icyo gihe wari ufite imyaka ingahe bagufata? 15 ngewe nibwo natwise. Bagufashe ku ngufu ku myaka 15. Babaje cyane. Noneho igihe cyarageze. Yego. Ngera kuri rwa rwego mbona nta kintu na kimwe mfite cyo gukora. Yego. Nkajya numva nshaka imyembe gusa tu n'ubugari n'indagara. Kandi ku ishuri muri interna ni kawunga urabizi nawe. Yego. Noneho nanigaga bamo. Reka mbiceceke. Muri interna ariko nyine muri ntuzi. Ubwo ababyumva barabyumva. Wigaga muri interna ariko muri ntuzi. Ubwo ababyumva barabyumva. Muri ntuzi subwo byo bivuze iki? Muri rentuze. Ikigo wari ugiye kuvuga? Yego, ukomeze. Nigaga muri Jeska ariko niga muri re ntuzi. Ubwo ababyumva barabyumva. Yego. Noneho nabayemo ibiryo birananiye, ikintu cyose kirananira. Yego. Kandi ndikomeza gukura. Nge ntago mbizi ko ntwite kuko na mbere yuko ntwita najyaga nirenza amezi menshi nta kibada mbonye kandi ndi vierge nta n'ikintu nzi nakoze. Nageze ubwo mbwira umushuti wanjye ngo abana bakina mu nda tu, ndamubwira usko njya numva mfite igicuro mu nda. Yego. Ati nukigira unyereke. Twari twicaye mu murima wabo bagiye kurya imyembe. We iwabo bari abaho ngaho tu nigaga. Yego. Nyumvishe cya gicuro mukozaho. We yigaga yaranabyaye. Bambwira tuzi ko twite. Namugize umusazi. Nkubi ibintu nakoze rimwe. Nabyo bitanakunze neza ko nari ndi kubabara. Ubu nibyo byantera inda. Uzi ukuntu yambwiye se? Ambwiye ati ngereka tugende tugure test ngupime. Ninsanga utwite urampiki. Ndamubwira ndaguha 5,000. Atambwira ngo nyenda guha 7. Twaragiye arampima ari nawe guriye test. Yego. Dusanga ndatwita ariko sinabyemera. Sinabimwemerera nyine ariko mu mutima nari namaze gutsindwa to. Yego. Nanze kwimwemerera kugira ngo namwishyura. Uwo ngo n'ubu muri mideni umuntu wese uzabishobora shazampamagare amfashe kumwishyura kuko muri mideni aracyari n'umushuti wanjye ako kumwishyura byarananiye. Ndabyara. Uzi ko byarase byarangoye. Base uwo mugabo wese umumenyesha ko umuhamagara ngo ubwiye ko twite? Narabimubwiye arambwira ati ceceka ntuzajye umuntu umubwira ko ari njye waguteye inda ko nubimubwira bazamfunga ariko bazajya kumfata nakurangije. Uhita utinya? Nabo nari mfite bakubwira ntabwo bashakaga kunyumva. Bari bamfitiye umujinya. Kandi ngewe ndi umuntu wakuze ntamenyereye kubwirwa nabi, ntamenyereye kumva inabi. Sinayikunda n'ubu ngubu. Iyo umbwiye nabi ndaguhenera koko. Ntabwo ndi bukubwire nabi utaza kwangiriza abantu kuri kamera bikaba ibibazo. Narabicecetse. Yego. Narabicecetse ndamuhishira ariko nyuma nkajya njya mu bashuti banjye buriya nkunda umuntu mbere inshuti. Uko imbereye inshuti ukanyumva nk'uko njye ndi kwiyumva tutari kumwe nubwo twaba turi kuvugana kuri telefone ukanyumva nk'uko njye ndi kwiyumva. Iyo uri umuntu mbasha kuza nkageraho nubwo waba utari umuntu mbasha kuza nkageraho ariko byibuze iyo uri umuntu uri kunyumva nk'uko niyumva sha ndakubohokera tu sinkubeshye. Kandi iyo nakubeshye
ukambwiza neza ukambwira icyo wumva gikwiye ndakumva tu kandi birangira inama ungiriye imfashije nubwo ntayikurikiza ariko muri njye mba mvuga ni nubwo nadekonye nubwo nakoze ibihabanye n'ibyo umuntu yangiriyemo inama ariko ibyo yambwiye byari byo wenda narushirijwe imbaraga n'amarangamutima ariko ibyo yambwiye byari byo. ubwo ngubwo nuko uwo mugabo arakubwira ngo nubivuga azakwica ngo nuvuga ko yaguteye inda yego narabicecetse noneho uzi ikintu kirenze se narabicecetse bigera ubwo njya kubyara mu rugo bose nta muntu n'umwe ushaka kubyumva barandakariye bro baranze batakwitayeho nta muntu n'umwe ushaka no kunyumva njya kubyara nijyana kwa muganga noneho uzi ikintu cyari kirenze se kamuha agastori agatabo nagiye gutega imodoka ntega umuntu wanterese kenshi muca amazi namubwira ngo njyewe ntabwo ibyo bintu ngiye mbishaka byo gukundana nta n'ibyo nzi nta n'ibyo nshaka ngiye gutega imodoka bari buntwara tu angeza kwa muganga narabyaye bro nagemuriwe n'umuntu umwe nawe ahari nabona iki kiganiro ariyizi ajya yicara byishimire yumva arenze yangemuriye kenshi noneho nta na mituweli mfite nta n'ubwishingizi na bumwe nta n'uburyo na bumwe mfite bwo kwishyura ibitaro uzi kuva mu bitaro uwo mugabo se basi yari afite akazi yari afite ubushobozi ngo aguteye ntacyo atari afite ariko nari mfite ubwoba njye nari narakanga ariko wari kumuhamagara ukamubwira ati mfasha ariko ubundi ibyo bintu uvuga ubikura mfasha umuntu yakubwira ati ntukanampamagare utazatuma batrakinga telefone yanjye warangiza se kandi nzakwica warangiza ukajya kumuhamagara se none se ubu ngubu uko mu mazina y'umwana wanditseho mazina y'umwana ku mazina ya papa w'umwana nanjye ubwanjye nanjye ubwanjye mbonye irangamimerere ejo bundi ese kuki watinze kuyibona nyine biba byaragoranye tu ukuntu papa w'umwana wanditseho ngo iki ntabwo ibyo bikureba ntabwo ndabandikisha n'ubu umuntu abanyibye akabajyana uretse gupima wenda bakabona ko ndi nyina ariko umuntu yabanyibye bya ashatse umupapa se cyangwa akazabwira umupapa ko umaze gukora mukurehe wa mugabo wagutenda ko umaze gukora nta nubwo noneho akiba mu Rwanda ajya kweza ku madolari se basi amadolari ahubwo se uzi ko ubu noneho namenye famiye ze ariko iyo nzegereye nkanazaka nimero ari gukoresha barazinyima none iyo ngize uwo niba telefone muri famiye ye nkakuramo nimero ze nkigendera nkayimusubiza nkigendera akabona ndamwandikiye akabona ni njyewe ikintu cya mbere akora ahita ahindura iyo nimero cyangwa akambroka none se famiye ze muravugana zizi ko wenda yasize abyaye abana barambwira bati kuba tubizi bivuze iki bivuze iki nta kintu bamufasha nta na kimwe kuko yigeze no kuza mu Rwanda ejo bundi mani ndanabimenya nkoresha uko nshoboye paka nishyura n'umukozi w'iwabo ngo anjyana ahari ko bafite umuntu ufite ubumuga ndamwishyura kuko ari we wagiye amujyanye ngo anjyane aho yamusanze umukozi aragenda arabimubwira amubwira ati hari umuntu gutya na gutya arumva umukozi ntabwo aba akuzi ibyatari ko nta nubwo ari n'umuntu bari bamaranye igihe muri urwo rugo arabimubwira ahita amubwira tutazibeshya niba yaramuhaye amafaranga niba yaramugize ate ntabwo mbizi umukozi burya byarangiye ngena ananciye amafaranga ndamwishyura ndetse kuki wumva ushaka guhura na wundi ariko yanga kungezayo uzi ikintu aka kanya nkeneye si nkeneye we nta nubwo mukeneye habe na gato uzi ikintu nkeneye yereka abana bababwire ko ari se abibemerere nashaka nazagira icyo abamarira ariko bicare bamuzi tu
kuko reka nkubwire nta kintu kibabaza nko kumva umwana akubwira ngo mama usiko papa wa Ganza cyangwa papa wa Yves papa wa Keve papa wa Dilani papa wa Kendra papa wande yamuzaniye akabalo keza nabwo kameze gute kameze nk'akandi wanguriye wese ugafite ntekereje ko ari nk'agashyari yagize wenda bimwe by'abana bahita mubwira wese si ugafite kamwe ndagafite akungiye papa wanjye ko atajya ari ukanzanira kuki papa wanjye atajya bari ukanzanira kubera iki ngiye ari wowe bingurira aho mama ko iki ngiye papa wanjye najya mubona mama ko iki na papa wanjye tugira uri kumva icyo kintu se kubyumva cyane uri kumva gahinda umwana aba afite se ndakumva gahinda noneho ikintu kigeze ko ndenga se umwana wanjye igeze kujya gukina n'abandi bana ntabwo binyorohereye iyo mbivuga utaza kubona wenda ntarira umugire ngo nuko mba numva nyine ari ibintu byoroshye mba mfite ikintu gato arambwira yaje arira ahita ambwira ngo papa ngo aba Ivan ngo arabakubise namubwira none se ko icyo bakubise ngo bamennye ikirahure cy'idirishya namwe none se wowe uri kurizwa n'iki mama ko iki najya mbona papa wanjye ngambwira ibintu adakunda uzi icyo kintu usura cyumva ndabyihanganira ariko bigeze nijoro tugiye kuryama arasenga umwana nyine barabizi ni nk'itegeko mbere yo kuryama tugomba kubanza gusenga nubwo naba ndebye ngiye gupfa niyo waba wanyweye niyo nanywa inzoga za miliyoni niyo nanywa inzoga miliyoni ugataha wasinze 100%. nubwo nawe ngenda ngwa aho kugira ngo ndyame nasenze kwa kundi ubona nta mbaraga ufite uri kumera gutya nanamera gutya agasenga ariko sinshaka kuryama ntasenze nuko rero agiye gusenga nabo barabizi n'itegeko agiye gusenga umuhungu yarasenze aravuga ngo papa ngo mana aho papa wanjye ariho hose umurinde uzame kumubona ntabwo nigeze icyo kintu nyakira n'umunota umwe ntabwo icyo kintu njya nyakira tu biracyakuvuna kumva ko umwana asengera se atigeze abona njye nirinze kubwira umwana wanjye ibintu bibi kuri se nk'uko abandi bagore babigenza nk'uko nk'umugore wa mupapa bigeze no gufungaho wakinaga amafilme wanagarutse n'ubukina nk'uko uriya mugore we yigeze kubigenza njye biriya bintu sinabikora nta nubwo njye nabwira umwana wanjye ikintu kibi kuri se tu ariko ibyo bikomere bimba moto ni ibibazo none iyo abantu barebye ibyo ukora kuri social media barabireba kandi babifate neza ntabwo ujya ugira ikibazo cy'uko ibintu ukora kuri social media sometimes uri muri abyina uri twekinga iyo mbona umwana wanjye yariye kubera ibyo bintu akaba yagiye kwiga wenda nanjye nkaba nahaze uko umuntu yabifata ntacyo biba bimbwiye kuko uzi umuntu wabifata nabi bikambabaza ni umuntu wampaye igishoro akambwira ati kora bizinesi wumva ushoboye cyangwa se puraninga bizinesi wumva ushoboye nurangiza umbwire njye nguhe igishoro nubwo wambwira ati ndaguha make ashoboka ariko uyakoresha uyabyaze umusaruro uwo niwe muntu wambabaza ariko ntawe ndabona ntawe urabona none se ibyo ubona nta ngaruka bizagira ku bana kubera ko uwo muntu wamaye igishoro impamvu icyo gishoro cyahagarika kujya muri social media kwanjye
nuko hari icyo byamarira abana banjye nanjye bikagira icyo bimarira nkagira homba kandi nishyura bitansabye ko niruka muri iyi mihanda icyo gihe iyi mihanda nayireka kuko nawe mfite ikindi kintu kintungiye abana kibigisha ariko aka kanya mu gihe ntacyo mfite wowe ubabajwe nuko mpari kandi udafite utagize uko uhankura nta kintu umbwiye. Uyu urebye ubona nta ngaruka bizagira ku bana bawe nk'iyo umwana wawe nakuru umwana wawe n'abakobwa cyangwa n'abahungu ni umukobwa n'umuhungu ariko iyo ngaruka bakuze mani Imana iranzi kandi irambona nabirabazi kandi irababona irabizi ko bari mu nshingano zayo nta na kimwe cyatuma idahindura ibi bintu. Umunsi uzicara ukabona umukobwa kandi njyewe I believe in God nizerera mu Mana kabisa ndumwemera Mana icyo nzi cyo one day umunsi umwe izakora ikintu gituma ibi bintu bihagarara abana banjye babeho kandi atari kubera social media. Umunsi umwe uzicara ukabona noneho yego social media kubera ko ntazayivamo icyo kintu kizaba Imana izagikora ndabizi uko biri kose ndabihamya ko nyizereramo hanyuma njye mba muri social media ariko ndirimbiza amashimwe yego umunsi umwe uzicara ukabona umwana wawe ari kuri social media ari kuri YouTube ahantu runaka ari gukora ikiganiro agatuwekinga nka bimwe ujya ukora ntabwo bizakubabaza yabihisemo ukanarimo arazunguza ikibuno abaye yabihisemo kubera ko nta yandi mahitamo nk'uko nanjye nabihisemo nta yandi mahitamo nababara ariko sinakabya uko nimba byakubabaza ni ukuvuga ko nawe ubabaje nawe nanjye ndababaye rega kuba mpari hano ndababaye ariko reka njye mfungukira abanyarwanda bari mu Rwanda n'aho baherereye hose n'ababasha bose kumva ururimi rw'ikinyarwanda nubwo baba batari abanyarwanda it's okay reka njye mbafungukira mbabwire agahinda kanjye. ubuzima buragoye cyane no kubona abantu bagenda baseka baza bazunguza ukagira ngo abantu bakagira ngo turishimye man ntabwo twishimye noneho kugeza kuri uyu munota mfite depression ntabwo nakubeshya depression ni nta nubwo nabeshya abakurikiye Slim Jesus TV yego mfite depression ni iki ndi under depression cyo yiki shana ibintu birebire nzabikubwira ikindi gihe niduhura gusa byibuze wenda uzumva ashoboye kumpamagara kugira ngo amenye cyangwa se kunyandikira kugira ngo amenye ikibazo mfite cyangwa se wenda nubwo atakimenya ko nanjye ubwanjye ntabwo binyorohera kukivuga ntabwo nzi ibyo ari byo ntabwo binyoroheye kuba nabibwira umuntu ko ni ibintu bikakaye kandi birebire azamvugishe tu. Hari igihe nigeze kubona mbona uko marize iminsi ukora ibiganiro bavuga ngo uratwite byari byatewe n'iki nari ntwite kandi ntabwo nabyaye kandi sinayikuyemo byagenze bite umuntu uzakenera kumenya uko byagenze azamvugishe n'ibirebire ndi under depression nibyo nakubwiye depression irakwishe kumereye nabi hanyuma se ubu ngubu uretse wenda gukora akazi k'ibiganiro abana bawe baba babayeho bate mu buzima busanzwe iyo atari ibiganiro nyine ubwo umunsi bararya ejo nibarye cyangwa se ejo bakarya uyu munsi nibarye ntawe wamenya kwiga se shana ibirebire ntabwo mfite ikintu nakubwira that's why I told you I'm under depression biragoye cyane ni ubuzima bugoye cyane mfite depression itabaho itanashoboka sintekereza ko situation y'aka kanya ndimo yego wenda hari uyirimo kurusha njyewe Imana imworohereze ariko njyewe byibuze sha ntabwo noroheye Imana nanjye nyorohereze. ujya utekereza kwiyahura ndabitekereza ariko nanone nakibuka ko hari abantu bariho kubera njyewe nkabona njye naba ngiye
nduhutse ariko abo bantu baba bagiye kuruha. ikigaragara cyo ariko nubwo wenda kandi I'm the one who take them in the world. That's why I will never leave them here in this world. Ntabwo bishoboka. ese nkubaze kuzi icyongereza cyinshi ntabwo yigeze gerageza no gushaka akazi ahandi mu bundi buzima busanzwe ega nubwo wize construction hari n'ibindi uba wakora? Ntabwo mbizi kuko nta muntu mbese muri make sinakubwiye ko ndi under depression. Nta kintu na kimwe nizeye, nta muntu n'umwe nizeye, ntababeshye n'abantu bakurikiye Slim Jesus TV kugeza uyu munota kugira ngo hari nizere umuntu. Yego wenda uzi umuntu ushobora kwizera ni wa muntu umpamagaye umbwira amagambo ankomeza, ibyo gusa. Undi muntu ushobora kwizera ni umuntu promising ikintu cyangwa se umbwira ikintu ashobora no guhita akora ako kanya cyangwa proving ako kanya. Kuko sha umutima wanjye urananiwe, singiye kubabeshya. Turabigenza gute kugira ngo umutima wawe tuworoshye? Sha biroroshye, ntabwo byoroshye kugira ngo nkomere, ariko abafite imitima ikomeye bazankomeza to. Kwa ngo ni nkaho uriho wenyine, ubaye wenyine. Sha njyenyine kabisa. Kandi Liza ntabwo ndi umwana mubi. Yego wenda nta wivuga ameza kandi amaba ahari, ntawivuga amabi kandi ameza ahari. Ibyo ni ibintu bibiri. Ntiwakivuga ameza amaba ahari kuko uko biri kose uba ufite amabi. Yego. Ntiwakivuga ameza amaba ahari kuko hari ababa bari buyakuvugira amabi. Ntiwanakivuga amabi kandi ameza ahari kuko hari ababa bari buvuga ameza yawe. Ariko nanone ntabwo ndi umwana mubi. Ariko uko byagenda kose njya mbona ufite inshuti nyinshi abo mukorana ibiganiro kuri za social media na he bose. Abo bose ni nkuko nawe turi kumwe. Ubu se urenze aha nka 2:00 z'ijoro akubwira ngo ndi muri crise kuva wazari pompe wansanganye subiza ko ndi umu asthmatique sinkoresha inhaler hariyo wansanganye nagusanganye. Ubu se urenze aha ngaha ukansigira nk'ubusabusa bwa bundi nyine bwanyu nkabuhahishirizamo abana banjye mu kanya nkagira crise ko nta inhaler mfite kandi ko kuba ntayifite atari uko mba ntayikeneye ko ari uko ntafite ukuntu nyigura ntayo mfite nyine. Uburenza nkaguhamagara nkakubwira ngo ndi muri crise ngurira pompe wayingurira sli ubivugisha uko bikuye ku mutima wawe wayingurira. Igura ngahe? 13,000. Naye kugurira nyafite ariko ni iki se cyambwira ko utayafite ko ahari atavuga? Nuko hari igihe wigeze kumpamagara. Sari igihe wigeze kumpamagara nkabikora. Cyokozi waranyumvise one day. Imana iguha umugisha. Ntabwo ari n'umunsi umwe gusa, iminsi 2. Urumva rero nyafite ariko waranyumvise tu. Waranyumvise kandi warakoze. Rero urumva rero abantu babyumva babyumva bajya bakubona nyine bajya bakubona ukabona uri gukora ibiganiro bitandukanye baba bakeneye no kugufasha sibyo? Ese umuntu ushaka kugufasha nimero ya telefone ugiye itanga? Yego njye nyitanga tu. Uretse ushaka kumfasha ushaka kumamagara ko ushatse kurira. Oya bitewe n'iki kandi bigenze bite? Umuntu bigenze bite? Wakenera kumfasha banza dusobanura byari bigenze bite? Ni emotion tu. Umuntu wakenera kumfasha. Ese emotion zitewe n'iki? Ni birebire mwana Siri ntago norohewe rega. Kandi atoje. Nakubwiye kabisa ntago norohewe. Gusa umuntu waba ashoboye kugira ikintu mfasha. Shaka kumamagara kuri nimero yanjye. Ndetse n'ukeneye private show. Private show sigaba bikora. Yego.
ese ko tutajya tubona n'ukeneye umuti ukeneye kumfasha ukeneye private show ukeneye umuti w'iki ugabanya ibiro Yego. cyangwa se utwara inda cyangwa se wo kubyibuha ushobora kumpamagara kuri nimero yanjye 079 85 35 276 kandi iyo nimero unayinyandikiyeho kuri WhatsApp agenda aza kuyandika nimero yawe ku kiganiro unayinyandikiyeho kuri WhatsApp wambona gusa ndabinginze ubishoboye anyumve ndananiwe umutima wanjye urananiwe ubwonko bwanjye burananiwe utanongeye kumbona uzamenye ko nananiwe cyangwa se wenda ntakinariho ntawamenya we never know nta kibazo ntacyo uzaba homora cyane nakiba ntacyo uzaba nta kintu uteganya kuba nta kintu uteganya kuba kuko abantu baragukunda kandi baraza kuba ntabwo bankunda maze no mu bintu bituma mba under depression harimo n'abantu bitwaga ngo ni abafana banjye barankurikira barankunda ariko right now nta n'umwe uri kumvugisha nta n'umwe ushaka kunyumva why not what did I do aka kanya bagomba kugaruka rwose uko byagenda kose baragaruka bagomba kugaruka bakongera bakagukunda ko wumvishe ko utamerewe neza ndi umunyamafuta ariko ndabakunda mbegera kubera ko mbakunda mbegera kubera ko ari bwe mu nduhura hari abantu bajya banyandikira rimwe na rimwe bambwira ngo ndabaruhura iyo ndi kuvugira imbere yanyu mba nzi ko muri buze kuza kunyumva iyo mbonye rero mutanyumvise nanirwa kurusha uko narindushye ariko mwe muranduhura nanjye ntabwo ari njye ubaruhura njyenyine biragoye cyane ariko turaza kugerageza ibishoboka byose turebe umuntu ubona kino kiganiro ashobora kuba yagufasha uburyo uko ashoboye kose yaba mu buryo bwo kukuba hafi kukuvugisha wumva ko ukeneye inshuti ndetse n'ushoboye kuba nkeneye kumvwa nubwo wanyumva biraza gukunda ndabyizeye cyane kuko nzi ko bishoboka kandi bigashoboka cyane sibyo none se ibyo bintu bya private show byo wabitangiye gute byose si ubuzima byose ni ubuzima ngo uri kubikora kugira ngo abana bawe babeho kandi bigende neza babeho kandi barye baryame babone n'aho baryama ko nk'ubu ngubu ndashimira umuntu witwa Olivier ufite umutako live yego Imana imuhe umugisha hari n'indi channel nigeze kubona yatumye ngira homba tu ubu mfite ahomba mfite udukoresho duke dushoboka ariko mfite n'ahomba mfite matera mfite amasafuriya birumvikana cyane ndumva wakongera ukabwira kibura nuko abana basubira ku ishuri gusa ariko nabyo Imana izabikora abana bari barivuyemo n'ubu ntabwo bari kwiga bro ntabwo bari kwiga ubusanzwe abantu biga bishyura angahe aho bose bahiga bakagombye kwiga mu wa kangahe se bakabaye bagiye mu wa gatatu primaire bishyuraga angahe bigaga amataranyiba bishyuraga 80 birababaje wakuyeho kamera se wakuyeho kamera ndaje nyikureho numbona meze biragoye cyane abakunzi bacu mutubabarire mufashe mureke dufashe Liza tumufashe we n'umuryango urumva ko akeneye ko abana bajya ku ishuri yarafite abana bari kwiga ariko baramwibye ubushobozi bwarabuze bubasubiza ku ishuri mureke dufashe ndaza kuba nashyira nimero ze hano ku kiganiro sometimes bajya bavuga ngo iyo ngeze kwa Manibongo mba umusirimu ngo nagera ahandi nkaba umutindi hari impamvu nayo uzabikenera azayimbaze sinabahaye nimero yanjye ariko mujye mureka gutuma mba under depression ihangane ntakundi sibyo
reka dusoze akongera ubabwire ya nimero yawe pe 0785535276 kandi unanyandikiye kuri WhatsApp wayibona. Urakoze cyane.